Les hommes, ciel de Dieu, Église des peuples, Père des hommes, ciel de Dieu, Église du Seigneur. Kristo Yezu akuzwe. Ni Marie Clarisse Mukandengo. Iki gitondo ndi gushimira Imana kubw'uko bukeye iwacu ari amahoro. Iki gitondo ndagushimira, ndashimira Imana yuko nta gikuba cyacitse, ubu turi amahoro. Uyu munsi rero reka twiragize Imana kugira ngo abe ariyo kubana natwe, reka twiragize Imana kugira ngo abe ariyo igenda natwe muri gahunda zose tugiye gukora. Gahunda zinyuranye, buri wese afite gahunda ye, ariko reka dusabe Imana aba iturengera, iduhe abantu b'umugisha kuri twebwe, iturinde abantu b'umumaro kuri twebwe, ab'imburamumaro iwacu ntawo dukeneye. Kristo Yezu akuzwe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Ngwino Roho Mutagatifu, usanganye imitima y'abakwemera bagukunde, wohereze Roho wawe, byose bibe bishya, n'isi izabone guhinduka. Dusabe. Mana myinshi abakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe, gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, ku bwa Yezu Kristo Umwami wacu. Amina. Bikira Mariya Nyirimpuhwe, wibuke ko ntawigeze kumva ko wasubije inyuma waje aguhungiyeho, agutakambira ngo umurengere, umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndakugana nkuganyira ngo umpagarareho kuko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'Umukiza, ntiwirengagize icyo nkubwira, ubyumva ubyiteho. Amina. Ngaha turagushimiye Nyagasani Imana yacu, reka tugushime kubw'uko warinze roho zacu ndetse n'imibiri yacu. Waturinze muri iri joro aho buri wese yari ari mu gicucucucu cy'urupfu. Erega Mana, muri iri joro buri wese ubwenge bwe bwari bwagiye kure, ariko muri iki gitondo uratwigaragarije, ushimye ko tukanguka amahoro. Ubishimirirwe Nyagasani. Uyu munsi turakwiragije, uyu munsi turakwituye, uyu munsi tugutuye ibyacu n'abacu bose kugira ngo babe wo kubana natwe. Umugisha imirimo yacu y'amaboko, umugisha buri kintu kimwe cyose cy'iwacu. Reka tuguhereze n'abari buze iwacu abari abanyamugisha. Uwiteka Mwami Imana yacu, uturinde ab'umuvumo ku buzima bwacu. Uwiteka Mwami Imana yacu, uduhe ab'umumaro ku buzima bwacu. Gusa icyo duhagaritse muri aka kanya ni imbaraga z'umwijima ku buzima bwacu. Duheje imyuka mibi aho yava hose, duheje karande n'ibindi byose byatuburiza amahoro. Ibyo byose turabiheje muri aka kanya. Dukeneye ubugingo buhoraho kandi dukeneye gukora ibiguhesha ukuze n'icyubahiro. Uyu munsi gendana natwe kandi uduhe ibidutunga biduhagije, uduhe ibidukwiriye biduhagije Mwami, nibugoroba amahoro turagushima. Komeza kwiyubahisha, ukomeze kuturengera, ukomeze kutwitaho muri byose, ntabe ari twe tugaragara Nyagasani, ahubwo icyubahiro cyaba ari cyo kiganza muri twe. Umugisha abana bacu, umugisha ababyeyi bacu, umugisha abaturanyi, umugisha abakuzi n'abatakuzi. Muri aka kanya reka tukwereke n'abarwayi. Hari abarwayi barwaye Mwami bari ku bitanda byo kwa muganga, hari abarwariye mu ngo iwabo Nyagasani, hari abarwaye indwara zikira, hari n'abarwaye indwara zidakira. Buri wese turamuguhereje muri aka kanya kugira ngo ugendane nawe, kugira ngo umwiyereke, kugira ngo ube mu ruhande rwe. Ugira neza bugacya bukira, ntawe utagirira neza, niyo mpamvu buri wese tumugutuye. Reba abari mu ngendo hirya no hino, reba buri muntu wese muri rusange, cyane cyane abagukunda. Ngaho natwe girira neza abatwanga maze ubongerere kurama. Reka ugushaka kwawe ariko kuganza, mu izina rya Yezu Kristo wapfuye akabambwa ku musaraba. Amina. Mubyeyi w'abakene, mudusabire, dusabire n'abataguhungiraho, cyane cyane abatoteza Kiliziya yawe. Ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Père des messieurs de Dieu, Église.